nukuyuri mumugambi w'Imana. Haleluya. Abanzu bamenya batarakumenya. Urashaka gukomera ba mu mugambi w'Imana. Urashaka kugera aho bavuze kutazagera ba mu mugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ukuraho umuruho. Umugambi w'Imana utwuriza indege. Umugambi w'Imana utuma tubyara. Umugambi w'Imana utuma dusama. Umaze igihe uri kuva. Umaze iminsi ufite umutwe udakira. Umugambi w'Imana uragukijije. Iyo ukurikiranya amateka ya Yosefu, hari ibintu bibiri Bibiliya imuvugaho. Icya mbere, Yosefu ngo yangaga gushyigikira amafuti. Mbese yari umunyakuri. Kabiri, yari inyangamugayo. Ibintu ngo bituma papa bamukunda kumurutisha bakuru be cyangwa se benesi, kuko igihe cyose ngo yabaga ari kumwe nabo baragiye cyangwa se papa yabatumye aha, igihe cyose bakoraga amafuti cyangwa bakoze icya, Yosefu ngo yageragezaga kubiyama, yabona bamunaniye akagenda akajya kubibwira papa we, ngo bituma papa wa Yosefu amukunda. Kandi niyo Imana yadutumiye, ikunda umuntu wanga amafuti. Iyo wanga amafuti iragushigikira. Iherutse gushigikira uwitwa Feniyasi ejo bundi Abisiraheli ngo bakoze icyaha. Uwitwa Zimurinda w'Umwisiraheli afashe umukobwa witwa Kosibu ngo amujyana mu ihema bagiye gusambana. Feniyasi ishyaka riramurya, ahagurukana icumu ngo bakurikira mu ihema asanga baryamye. Feniyasi yibuka imirimo n'ibitangaza Imana yakoreye Abisiraheli, aravuga ngo ntabwo Imana yasuzugurwa ngo ihari. Tucyemere ko Imana yacu isuzugurwa ugihari. Haravuga ati izi nkweto nambaye ni ukubera Imana. Kuba ntaraguye mu butayu ni ukubera Imana. Ngo akuru y'iby'Imana yakoze. Aravuga ngo wite ngiye kukurwanira ishaka ikibyimbye kimeneke. Ngo bakurikira mu ihema azamura icumu ararimanura ararikubita. Ngo rirenga Zimurinda rigera kuri Kosibu. Ngo rirenga Kosibu rifata ubutaka. Ako kanya Imana irongera igira ijambo. Hasonti ifata ijambo ibwira Mose ngo mbonye umuntu ukoze ikintu kikankora ku mutima. Iravuga ngo mo ntabwo Feniyasi yandwanira ishaka ngo nanirwe kumuhemba, sinamukurira mwaho. Iyo ukoreye Imana neza ntiyahagukurira mwaho. Imana irahemba, barokora Imana irahemba. Imana iyo uyikoreye neza irahemba. Ibwira Mose iti ntabwo umuntu yankorera ngo mukure mwaho. Mpamagarira Feniyasi mubwire ngo muhaye isezerano ry'amahoro. Niba hari ikintu gihenze ni amahoro. Ni amahoro. Ntiwakurira indege ngo uje gushaka amahoro. Ntiwajya muri Amerika ngo ugiye gushaka amahoro. Reka da, amahoro ni Imana yatanga. Imukubita irindi sezerano. Iravuga ngo muhaye n'isezerano ry'ubutambyi buhoraho. Siko abantu batari kuyumva di. Muhaye n'isezerano ry'ubutambyi buhoraho. Imvura yaguye azaba umutambyi, bamukomera amashi azaba umutambyi, n'igihe batakiyamukomera azaba umutambyi. Icya gatatu, rizamubera isezerano we n'urubyaro rwe. Haleluya. Bivuze ngo iyo ukoreye Imana neza ni inyungu zawe uyu munsi n'ejo kuba zagukomoka. Ubanza mutangiye gufashwa. Hano Yosefu ngo kubera kwanga amanya bituma se mukunda. Arangije ngo amubohera n'agakanzu, amudodera agakanzu. Hanyuma amaze kukamudodera bene se ngo bakamugirira ishari. Umunsi umwe Yosefu ararota abwira bene se ati mureke mbabwire inzozi. Narose imiba 11 igwa yubamye, mbona umuba wanjye urahagaze. Beneze bato ushatse kuvuga iki?
Yosefu ati ko mvuze inzozi si mvuze ikindi gihe kuzana ijambo rivuze ngo inzozi warose n'izukuri zizasohora bazirwanya bakwitambika baja mu bapfumu bakurira indege inzozi warose zizasohora bazirwanye ntibazirwanye inzozi warose zizasohora noneho batujyatse kuvuga ko uzatuyobora Yosefu ati nivugiye inzozi bati wacana we izo nzozi tuzareba ngo bahita bamutega iminsi ariko baduteze iminsi ntibazakuraho umugambi ndafashijwe we abaduteze iminsi ntabwo bazakuraho umugambi zabana natwe yarabidusezeranije ari kumwe natwe ntidukwiriye kwiheba zabana natwe yarabidusezeranije ari kumwe natwe ntidukwiriye kwiheba suwe zabana natwe yarabidusezeranije ari kumwe natwe ntidukwiriye kwiheba zabana natwe yarabashima babashinije ari kumwe natwe promosiyo buri wese natere haleluya haleluya ongera uyitere kuko Imana irambwiye ngo abaguteze iminsi uzabaho batabishaka kandi wongere ubeho mbonye imitego ari myinshi bagambana uko bwije n'uko bukeye ariko iyi Imana yakuzanye irambwiye ngo ntabwo uzaba uko abanzi bashaka ahubwo uzaba uko Imana ishaka mama ntabwo uzicwa n'amahembe nk'uko abarozi babiteguye nubwo baje kuyakura muri Tanzania bakambuka imipaka ntabwo bazakuraho icyo Imana yakuvuzeho Yosefu ati mvuze inzozi nta kindi mvuze iyi Imana rero icyo nyikundira ntabwo ivuga rimwe undi munsi ngo arote inzozi noneho ngo azirotora ise ahari n'abakuru be avuga ati ni ukuri noneho nabonye izuba n'inyenyeri n'ukwezi byikubita imbere yanjye ese ati wacana we ushatse kuvuga ko njyewe na nyoko na bakuru bawe twese tuzakwikubita imbere Yosefu ati ntabwo ariko mvuze icyo gihe Yosefu ngo yari afite imyaka 17 soma bibiliya muje murakunda gusoma bibiliya Yosefu ati rwose ntabwo ari byo mvuze bene se ngo bamugirira ishari
haraka jambo nasubiyemo ngo ariko sewe akomeza gutekereza kuri izo nzozi akomeza kuzitekerezaho kuko araza uburyo kimana ikora inzozi akomeza kuzitekere mugisha bene se ngo bagira ubugome ariko umugambi uremeye kuruta ubugome ntabwo nyumvise umugambi w'imana uremeye kuruta ubugome batugirira amagambo bakuvugaho si ikibazo kuko umugambi w'imana uruta amagambo umunsi umwe bakuru be ngo bajya kuragira hanyuma se aramuhamagara ati yoze shira bakuru bawe ibyo kurya yikoreye ibiryo aragiye yabanje no kubashaka arababura ngo ahura n'umugabo aramubaza ati nta bantu wabonye baragiye umugabo aramubwira ati nabonye barishe kenya hanyuma Yosefu ngo aragenda atarahinguka kuri bene se ataragira ute ngo bamwitega kiri kuri atarabageraho baramwitega bati nguriya karosi baravuga batumva tugize amahirwe kuko papa wamukizaga ntawuhari mureke mbabwire nubwo se wa Yosefu adahari ariko imana iherekeza umugambi irahari n'ubundi papa ntiyakugeza ku mugambi hari imana iherekeza umugambi niyo mpamvu ubona imfubyi ihagaze hano ikaba ngo aho data na mama bataba niyo mpamvu ubona umumama w'umupfakazi ahagaze hano akavuga ngo ndashimira irera abapfakazi nuko imana iruta ibiduhiga kandi imana iherekeza umugambi abantu ntibakugeza ku mugambi ariko imana ikugeza ku mugambi mukomere imana amashyi umuntu ntakagukange ngo akubwire ngo uzankenera gute se iyo ufite imana abantu barizana ubundi imana izana abantu abantu ntibazana imana si muranyumvise abantu bazakubwire ngo bayi nibakubwire ngo bayi uzababwire uti mugende imana turi kumwe iyo uri kumwe n'imana izana abantu ariko abantu ntibazana imana iyo bagiye baba bahaye imana inzira iyo bagiye baba bahaye imana inzira yesu ashimwe ubu si rota amaze gukurwa kuri aburamu si bwa aburamu yahuye n'amasezerano iyo abantu bagiye imana iraza kuko imana ihamagara abantu ariko abantu ntibahamagara imana ntabwo bati papa wamurengeraga ntawe uhari ngo bigire inama yo kumwica inama bamaze kuyinoza uwitwa Rubeni ashyira agatoki hejuru yuda ati ko ushyize agatoki hejuru Rubeni ati ndagira ngo ngire icyo mvuga atari yatugeraho Rubeni atumva rero njyewe nari ngiye kubagira inama aho kugira ngo twice mwene data mureke tumufate turamujugunya muri ziriya nzobo zagenewe kubikwa mu mazi yuda tumva mbese isi ni ndubigutegetse yuda ati njye nshinge n'ukuntu ntagikunda n'ukuntu kigenda kibwira papa amagambo n'inzozi carose n'ibiryo byacu sindabirya ntaramwica ibiryo bye sinshobora kubirya ntaramwica ndabanza kumwica bene se batuzi ko ari byo koko nindangiza kumwica ibiryo ndabirya narangije kumwica kuko umubabaro mfite ku mutima uzi ubugome abarozi badufitiye watambuka agashenguka aba twikoreye nk'imitwaro kandi twebwe tuguwe neza siko mutanyumvise di papa aravunika kandi twe tuguwe neza agasame kukagira ngo afite asima kandi ngo ni uko akubonye wambaye bazera ngo akubonye wabyaye agasemeka ukamubera umutwaro kandi wowe
mwana mashi yuda ati mufite inzika ntabwo ibiryo nashobora kubimira Ruben ati munyemere mvuga kandi kamwe ataragera hano Ruben ati njyewe sinari nshaka kumubakiza kuko nanjye simukunda ariko ndashonje mwebwe mube muramwica nanje mbe ndarye murarangiza kumwica nanje ibiryo mbimaze nafutara ati data we ubusinzi aradufite nitumara kumwica turagike Ruben ati noneho rero mureke tubanze tujye turamwica nyuma iyigiye kugutabara inyuranya maboko Oya mushe musoma bibiri iyo usomye bibiri ivuga ngo iki iravuga ngo bicajwe no kurya bicajwe no kurya iyo bicajwe no kurya turabyara iyo bicajwe no kurya ubukwe burataha iyo bicajwe no kurya abana bawe barashaka iyo bicajwe no kurya iyo bicajwe no kurya urubaka bagatangara iyo bicajwe no kurya haleluya haleluya igwa promosiyo mu kazi bakazatungurwa no kuba ari wowe uri kubaha serivisi twaduka rita dukoza kuri shira umuteto cyashira umuteto murakizi urakangaho kazana hano ngwereke kazana rwose oya gashikazana saudo pify don't test ne dotevo imana irambiye ngo kubera ko waje izi buryo wakiranuka iyo ibyaha biri iri kugutangira ubuhamya aho wari kononekarira ni henshi uhacuri intwari mana irambwiye ngo ivumye gukoza kurishira umuteto zeni don't even die iguhaye imodoka irenze imwe satontese uzikurinda mana mubihe bibi uzikurinda murekeraho amasaha aragiye bibiri iravuga ngo bicajwe no kurya bagize bate uzi ko bicazwa no kurya ugatura muri iriya karitsiye dore mbese bicazwa no kurya ugataha amahoro kandi baguteza impanuka bicazwa no kurya abana bakiga bakaja no hanze mbonye usimbuka ahantu harehare cyane imana irambwiye ngo ihinduye ubuzima bwawe iminota bambaye iri kujya gushyika noneho rero ige ngo bicajwe no kurya ngo haza abashimayeri niko bibiri ivuga ngo bari kwitambukira bafite itara yuda ati bari abaki nafutara ati ndikubona ari abashimayeri abashimayeri bati nta mari mutugurishe imari yuda ati ariko ubundi turi kwishyiraho amaraso yosefu kubera iki ati yuda ati muze mbereke imari ngo bari bamutereye mu rwobo ngo bamanze bajye urumva amaboko yamujugunye mu rwobo ni nayo yamukuyemo uzi ko mfashijwe amaboko akujugunya ni nayo ntabwo uzagwa aho abanzi bashaka aho bazi kuzagwa niho uzarokokera subiza amaso inyuma hari ibyari kukwicura birokoka hari iminsi bari baguhaye urasimbuka nzababwira ubuhamya ngarutse kuko iminota bampaye ninyemerera kuvuga ubuhamya mana iguha umugisha haleluya reka nkubitse emera ube ko ntabura ariko uyu ni kontabure iyo uri mu mugambi abakontabure barizana ni ukubera iki
rekeraho abashimayeri baba baramuguze nabo ngo bagere imbere gatoya bamugurisha abamediyani abamediyani ngo bagere imbere gatoya bamugurisha muri Egiputa abahanga mu bya bibiliya bavuga ko Yosefu yagurishijwe inshuro eshatu bisobanura iki imana data umwana wayo n'umwuka wera batubona nkaho birangiye naho badushize mu maboko y'imana noneho ngo agera muri Egiputa uwitwa Potifari ngo yaramubonye ahubwo tuyavamo umukozi mwiza ariko umugambi w'imana di utunyuza mu mahwa amahwa agaceceka tugatambuka umugambi w'imana utunyuza mu muriro umuriro ukazima tugatambuka umugambi w'imana utunyuza mu rwobo intare zigasinzira tukabaho umugambi w'imana umugambi w'imana uherutse kunduzi Musanze imana yimura umurozi ahari hatuye umurozi ubu hatuye umuhanuzi witwa Nyirapasika Vestine izo zari ingingo z'ingenzi amakuru arambuye ni saa sita na mirongo ine n'itanu Potifari ngo mugezi we cyakora ngo icyo Yosefu akoze cyose kikaba cyiza iyo uri mu mugambi icyo ukoze cyose kiba cyiza nubwo baduca intege mureke tugume mu mugambi ntabwo umuruho ukuraho umugambi kuzana ijambo mvuga ngo ntabwo umuruho ukuraho umugambi ahubwo umugambi ukuraho umuruho uvuge ngo amen hanyuma muka Potifari abatangiye kureba Yosefu ngo akabona Yosefu ni mwiza naho ni satani uri gushaka kwangiza icyo Yosefu azabacu niba hari ikintu giteye ubwoba satani ari gutinya icyo tuzabacu ariko niba hari ikintu imana yakoze yafashe icyo tuzabacira cyorose ndafashijwe n'ukuri kw'imana imana yafashe icyo tuzabacu iracyorosa satani arakabakaba aracyura nkorera mu kiganza muri kumwe umubwire ngo kandi ni icy'ingenzi nzagaruke ngaruke vuba ariko iyo guhinduye ubuki buri wese yifuza kukuri gata muka Potifari muri teoloji bavuga ko uyu mugore yitwa Gazoreka uyu mugore ngo yari umwibone ubanza ari we wazanye ubwibone uyu mugore ngo yambara gutuntu tugufiya noneho rero yagiraga abaja babaga bari we bari kumuhatira ibirayi noneho kubera ubwibone agahora arabatambukaho abagore bari guhata ibirayi bakaba bararangaye bakaba bikasa intoki agira ngo uko bikata intoki niko aragusha na Yosefu ariko umuntu uri mu mugambi ntagushwa n'ibi ahubwo agusha ibihe mureke gucurira aka kantu nkavuge umuntu uriho umugambi w'imana aho kugushwa n'ibihe wagusha ibihe ntabwo twe duhindurwa n'ibihe ahubwo ibihe turabihindura mana wangiriye neza mana nanjye ndagushima dalalatata ntago ndema nyamahembe cyangwa murema n'umurizo dalalatata wahembe n'ishusho yawe ntago ntabanje n'ibibazo by'uruhu muraje muracungana na dirija ningira nshandi umunsi umwe muka Potifari ngo ahenga Potifari adahari ahamagara Yosefu ati ngwino hano Yosefu aragenda aho yati naragukunze
Yosefu atumva rero ngiyewe mfite yankunze kera tari naba n'urusoro imana arizi ko nzaba moka Potifari ati ndi kukwifuza Yosefu ati imana yanyifuje kera kandi ramfatira nkomeza moka Potifari ati ikintu ndi kuvuga uri kucumva Yosefu ati ntabwo ndi kucumva kuko uri kuvuga imana yaravuze mbere tuzagushwe nayo bavuga bavuga imana yaravuze mbere ikikubwira ko imana yakuvuzeho nuko ayo bakuvugaho ntacya gutwara baravuga batazatora amashashi bagasanga uri gucuruza batazasubira mu cyaro ukabuguza ikibanza batabana ndibaziga umwana akabagiye muri university batazabaho nabi bakabona ubayeho neza papa yabwiraga mama ngo nta kiza kizamuturukaho none reba abantu baturutse kuri mama urya kakuwa cyane we ni mana irana mwenyegereza kuko twatewe mu rugo rw'imana tuzashishira mu bikari byayo akagasura dufite ni yesu ishima dufite ni atwibaza ariko hehe ahirwa cyane we ni mana urekera ho umugore wa Potifari ati nshaka ko tujyamana Yosefu ati iyankijije bene data ntabigizemo uruhare aho kuyihemukira ni wowe nahemukira umugore ati ntabwo uzi agaciro mfite Yosefu ati agaciro gafitwe n'ivuga bikaba yategeka bigakomera umugore ngo ashaka kumufata ku ngufu amwaka umwitero Yosefu aravuga ati aho gutakaza imana ndatakaza umwitero ntuzatakaza imana mu bihe bibi ntuzatakaza imana tuzemere ko iminsi gutera gutakaza imana uzajugunya imyambaro imana itanga imyambaro ariko imyambaro ntizitanga imana imana yitwa imana twambaye neza yitwa imana tutambaye yitwa imana twabyaye yitwa imana tutabyaye turi rusororo n'imana ntuzagira ikintu na kimwe gituma utakaza imana uzatakaza ibintu ariko ugumane n'imana imana ifata umuntu utagira shinge na rugero ikamubwira ngo humura ndi kumwe nawe imana ifata imfubyi ikazibwira ngo ni njye se w'imfubyi imana ifata umupfakazi ikamubwira ngo humura ndi umurengezi w'abapfakazi ntuzatakaza imana umwitero arawusigarana Yosefu abinyangamugayo umugore ararira avuza induru hamagara abari hanze hari ikigeragezo rero kiba gifite ibimenyetso kandi nawe uherutse kurwana nacyo hari ikigeragezo kiba gifite ibimenyetso bagatangira bati yaramuroze murebe n'amaso yari arakwari umurozi kandi ubwo niko wari usanzwe ureba hari ikigeragezo kiba gifite ibimenyetso ariko ndakubwira ngo ikigeragezo zenotify grain ntigikuraho umugambi ahubwo no mu kigeragezo umugambi urakomeza ikigeragezo ntigikuraho umugambi ahubwo no mu kigeragezo umugambi urakomeza nahuye n'inzara nagize ikigeragezo cy'inzara ariko umugambi w'imana urakomeza igihe kiragera mfata ubugari twari tumaze iminsi ibiri turi kuburya umugabo bwamunaniye turi kuburisha amazi gusa mfata umwanzuro njya ku musozi witwa ndabirambiwe ni njye watekeye imana ubugari umugambi w'imana ukomeza kubana nanjye no mu kigeragezo ariko umunsi nanjye ndi kurya nkagaburira abandi ubu se murabona ndi umugore w'inzara tubwizanye ukuri ubu ndi umugore w'inzara siko nambaye guca mu mibyizi muri wikende naba nambaye nte yaratwimanye uwo yeah
Yesu icuri bihumbi n'ibihumbi kandi sibanga barabizi n'ejo bundi yaraturamiye haleluya Potifara araza umugore amwereka umwitero Potifara ati nta kundi Yosefu ngo muri gereza umugambi ubana na Yosefu muri gereza asangamwe abahereza babiri uwa vino n'umuhereza n'umuvuzi w'imitsima barota inzozi umwe ati njyewe narose mfite amashami atatu hanyuma mbona ndigukamura vino Yosefu ati wirinda wavuga byinshi ayo mashami atatu asobanura iminsi itatu nyuma y'iminsi itatu uzaba wasubiye mu kazi umuvuzi w'imitsima ati nanjye nabonye nikoreye imitsima mbona ibisiga bindiriye ku kiriko mu kirere bituruka mu kirere bindira imitsima ku mutwe Yosefu ati wikwirirwa uravuga byinshi mu minsi itatu igihanga bazagikata niko byagenze igihanga baragikata uwo gusubira mu kazi agasubiramo icyakora ngo Yosefu aramubwira ngo nugere ibwa muzanyibuke hanyuma uwo yahanuriye cyangwa se uwo yarotoreye inzozi ageze ibwa maribagirwa imyaka ibiri irashira imyaka ibiri igira gute ataramwibuka ndagutangariza ko Imana itarakwibuka umuntu ntacyo yakora ntuzarenganya abantu iyo ikwibutse buri wese arakwibuka igihe kiriburanira ntawuburana n'igihe kuvuga ngo ntibazi wanjye ngo nararwaye ntibansura bareke iyo igihe cyawe cyageze buri wese atunga nimero yawe nzagaruka kubabwira iyo ndi mu rugo simbona n'umwanya wo kurya kubera amatelefone mukozi w'ima kera ko batampamagaraga ni ukubera iki ni ukubera imana yikwibutse buri wese yifuza gutunga nimero haranira kwemerwa n'imana ibindi byose bizizana imyaka ibiri ishize farawo ararota ahamagaza abakonikoni inzozi zirabayobera farawo arakaye umuhereza wa vino ati buretse kurakara muri gereza harimo umuheburayo haleluya arimo imana iby'abakonikoni badashoboye we yabishobora ibi nicayemo niwe wabihanuye ubundi umuhanuzi yemerwa ari uko ibyo ahanuye bigize bite bisohoye we ntabwo dutanga ibyo dufite ahubwo dutanga ibyo twasigiwe murabyumvise mushura kumvise ntabwo dutanga ibyo dufite naguhanurira etage ukavuga ati siko we ntayafite ariko narayisigiwe haleluya farati none ari he andi bati si wawundi uri muri gereza si farati mugende mumuzane farawo abantu iyo bakwibagiwe batera imana kukwibuka ubundi umwami ari mu cimbo cy'imana Yesu ashimwe ubundi se umuturage yakomarira iki iyo hejuru bavuze bishyirwa mu bikorwa utavuye aho uri farati mugende mumuzane baragiye hagaya Yosefu bati umwami ari kugushaka Yosefu ati bagiye kunkatira burundu se andi bati ngwino kugera aho farawo yari yicaye byasabaga kuzamuka ingazi mirongo irindwi ingazi namwe niko muvugara ariko niko muvuga escalier mvuze igifaransa ni igifaransa hajya escalier kandi ubwo nta gifaransa nzi cyo kuri yongerageje mvugaga kandi uvatishemo ni iki nakongereza mvugaga kandi I love you barabwira bati tukujanye ibwami buri esikariye yabaga iriho umusirikari ubwo bari abasirikari bangahe kandi bavuga indimi zitandukanye babwira Yosefu bati ni koko tukujanye ibwami hajya warize Yosefu ati iri muri nje itanga umwuka wera kandi umwuka wera aruta amashuri iri muri nje itanga umwuka wera
mureke mvuge gato umwuka wera atanga ubwenge ariko ubwenge ntibuzana umwuka muranyumvise batuzi indimi Yosefu ati iri muri nje irabishoboye ngo agere ku ngazi ya mbere ati wani batuzi ko wa mugabo azicongereza ati tu agezaho agezaho umushinwa rete brava na abantu ziko baratuma turara mu rusengero ariko nubundi aho gutinda mu bitaro watinda mu rusengero isaha irashize mushumba isaha ndishize ra ariko namwe mundebere ku minota noneho Yesuwe Yosefu barageze kwa Farao ati ni wowe washobora gusobanura inzozi na Rose tega amatwi unyumve Yosefu yaravuze ngo iri muri njye ntabwo yavuze ngo njye ahubwo yaravuze ngo iri muri njye haleluya umuntu uheswe ntiyisobanura hisobanura umuntu umuhetse reka kurwana intambara zitari izawe reka yaduhamagaye turwanire izi kwiyaranja ahari imisozi hahindura ibibaya herutse kubwira kurongwa ikisi namubwiye ngo nzakujya imbere ahataringaniye baringana nzakenyuruza abantu kugira ngo ngukenyeze ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri kandi amarembo ya ntabwo azugarira Yosefu ati vuga izo nzozi wa Rose Farao ati na Rose amahundo arindwi y'imishishi mbona n'andi mahundo arindwi y'iminambe mbona y'iminambe ameza y'imishishi ariko akomeza kunanuka Yosefu ati urongera urota ngo iki Farao ati nongeye kubona inka zirindwi zinanutse n'izibyibushe mbona izinanutse zimeze izibyibushe kandi mbona izinanutse zikomeje kunanuka mbona ngo zirushe mu nyoni Yosefu ati utiriwe uraruha izo nzozi umva icyo zisobanura agiye kuba inzara imyaka irindwi ubwo rero inama natanga sobanu inzozi ariko kantange n'inama ugomba guhunika noneho ibyo muhunitse mukareba umuntu w'umunyabwenge wuzuye umwuka w'imana akaba ari we ubiyobora cyangwa se ubirinda mu yandi magambo yari yishakiye akazi nta wundi wari mu mwuka yari yishakiye iki iyo ukiranuka ijambo ryose risohotse mu kanwa kawe Imana irihagararaho ntabwo munyumvise we iyo ukiranuka ijambo ryose risohotse mu kanwa kawe Imana irihagara ineza Farao arabwira ati ngahubwo rero tugiye gutora abako niko nibarihe uko niko natinje nshinge ukuntu inzozi zayo zanyobeye wavuze amasaka ngira ngo n'ubushera umupfumu ati nje yavuze inka ngira ngo tugiye kujya zingaro nshinge ko nje ntabisobanukiwe urimwe umwuka w'imana niyo abaminisitiri w'intebe ahagararira iki gega iwaba inzara iratera bene se baza guhaha icyanejeje ngo yarabamenye ariko bo ntibamumenya kuzaniye ubuhanuzi buvuga ngo umenye abanzi bawe ariko imana ntitume bakumenya umenye abanzi bawe ariko imana ntitume bakumenya yahise abitegereza ati niko muje kugira muti ati tuje guhaha tumva mbese ubu ntabwo muri abatasi ngo bahita bamwikubita imbere oya tuje guha ngo inzozi ya Rose ziraso hora kuzaniye ubuhanuzi uvuga ngo ibyo wa Rose ni ukuri yikomera amashyi nibutananiwe ibyo wa Rose ni ukuri nyakubahwa mushumba mwanyemerera nkazasubukurira ahangaha kuko ntabwo nica gahunda isaha irarangiye hanyuma ubuhanuzi nkuzaniye buravuga ngo
abanzi bawe iyo uri mu mugambi ubamenya batarakumenya. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Sitotesi tuzasubukura nagarutse, nzababwira uko na se yaje akamwikubita imbere, nzababwira ukuntu Yosefu yabibwiye. Igikuru ni uko iyo uri mu mugambi w'Imana. Haleluya. Abanzi ubamenya batarakumenya. Urashaka gukomera, ba mu mugambi w'Imana. Urashaka kugera aho bavuze kutazagera, ba mu mugambi w'Imana. Umugambi w'Imana ukuraho umuruho. Umugambi w'Imana utwuriza indege. Umugambi w'Imana utuma tubyara. Umugambi w'Imana utuma dusama. Umaze igihe uri kuva, umaze iminsi ufite umutwe udakira, umugambi w'Imana uragucushije. Mahaguruke dusenge. Umugambi utuma tubyara baraturoze. Nzababwira ukuntu nabyaye umwana avukana n'inyamaswa. Inyamaswa barayishingura, umwana wanjye ari mu wa gatatu primaire. Umugambi w'Imana utuma tugenda hejuru ibirozi. Umugambi w'Imana utuma amaguru yacu akomera. Ibyo kuduca amaguru bihari. Hombeka amaso. Hombeka amaso. Hombeka amaso. Mbere yo kwiheba, subiza amaso inyuma. Iyakurwaniriye cya gihe iracyafite amaboko. Ibuka 94, ibuka mu 2000, ibuka 2001, 2007, ibuka uri muri primeri, ibuka uri kwiga segonderi byaranze, ibuka uri kuza mu mujyi wa Kigali, ibuka uri kugendesha ibirenge, ibuka, ibuka. Bavuga ngo hazaba habize. Imana ikiyaranja tukabaho. Tuyigirire icyizere, tuyibwire ngo ukomeze kuturindira mu mugambi, kuko umugambi wawe ukuraho umuruho. Mugambi ukuraho umuruho. Topiske faigrenetai zenitai glos. Aho tugeze nta muntu wabigizemo uruhare, ni umugambi w'Imana. Byamusinzire, byamusinzire. Imana ikurinda abanzi batabishaka. Inzobo bacukuye ntuzazigwamo. Bazakugurisha inshuro nyinshi ntacyo bizagutwara. Bazakugambanira inshuro nyinshi ntacyo bizagutwara. Gusa ni ubuhanuzi buvuga ngo umugambi utumye tumenya abanzi, ariko abanzi ntibazatumenya. Data, mu izina rya Yesu, wowe ufite kugira neza kwinshi, witwa Ishobora Byose, urahambaye. Twabonye ineza yawe bwije, tubona ineza yawe bugorobye, tubona ineza yawe abantu badashaka ko tuzabaho, tubona ineza yawe turi muri Kongo, turi mu Burundi. Ineza yawe ikomeza kugaragara kuri twe turi muri Kenya na za Tanzania. Ineza yawe ikomeza kudukurikirana. N'uyu munsi duhagaze kubera ineza yawe. Abantu bose wararitse baraguhendahenza Uwiteka. Mana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo, Imana ifite kugira neza kwinshi, twese turaguhendahenze. Uturindire mu mugambi wawe. Ubwo mugambi ukuraho umuruho, ukomeze kuturindira mu mugambi. Haleluya, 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 haleluya. Imana Data iravugana namwe ngo buri wese iramukunda, kandi irabazirikana. Iravuze ngo muharanire kuguma mu mugambi, kandi mukureho icyatuma umugambi w'Imana ubavaho. Imana iravuze ngo buri wese niyo yamuraritse. Topiske fone shai gros glemande taivone. Imana iri kugendagenda muri iri teraniro, izanywe no komora inguma, izanywe no guha imbaraga bari bazibuze. Ihaye agakiza kumwemerera batari bagafite. Komeje amaboko yari ari gusukuma. Mana yubatse ingo zari zisenyutse. Mana ikomereje amaboko abarambuye amaboko mwese. Haya abagabo agaciro barindiye, ibarindiye. Abantu batari bazi ko muzarindirwa,
bari bari kubona biri kwanga umugambi binjije mu by'Imana yavuze mana irafuze ngo ntimwongere kurira mana irafuze ngo ntabwo waza kuyishaka ngo utahamara masa mana yabonye ubwitange mana yabonye uburyo kimwarindiriye mu nzu yayo mana yabonye ukuntu buri wese yiziritse irafuze ngo nuko rero nimwakire kubaho Ndabaho Wete ndubeho Mani rafuse ngo buri wese niyongere kubaho Mani rafuse ngo buri wese niyongere kubaho Mwakire kongera kubaho Mani teshe buri wese intambwe Hari imigozi iri gucika bireba Mutere intambwe Tere intambwe Fahuri Hari ubuzima utazongera kubamo Hari amarira utazongera kurira Hari urugamba utazongera kurwana Winjiye mu buzima buruta ubwo wari urimo Ongera utere indi ntambwe Alabase fose pay glose neda Tera paske fone shay glose Holy Margot, Jesus, having not offered my grace, man, it every wasting hunger. Machining hunger, Iman. Abari bafite ikibazo cyo kuva mana ishizeho iherezo umuntu wari urwaye amatwi mana ishizeho iherezo umuntu wari urwaye sofene dry ibihaha yahoranaga inkoro ridashira mana ishizeho iherezo mbonye ari umuntu wize ibimenyetso bya kanseri ariko mbonye imana imukiza topeska foreshaizen mana ikijije abamama mabebye hari abantu bari bafite utubyimba mu mabere mana yubatse ingo zari zisenyutse mana yishe karande zadukurikiranaga mwakire umugisha mwakire umugisha mwakire umugisha mwakire umugisha umugisha w'imana uri kuri mwe tugukomeye mu mashyi tugukomeye mu mashyi tugukomeye mu mashyi tukuvugirije impundu urakabyara uragaheka bituzakuvaho none n'iteka ryose munyemerere umuntu utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza umuntu utarabatizwa cyangwa wari warabatijwe agasubira inyuma mwihanganira ikirimi ururimi ngiye gukoresha uragaragara nk'inzererezi ntaho ubarizwa uri mu kigare helagontive ntukigigaburo ntugisangira n'umwami ku meza aderesi ugira ugize amahirwe wumvise ijwi rivuga ngo umugambi w'Imana ukuraho umuruho zamura ikiganza ngo ufashe gusenga umuntu utarabatizwa cyangwa uri warabatijwe agasubira inyuma uyu muntu nazamura ikiganza mufashe gusenga tugira isoni haguruka wino hano wino hano mukomere Imana yacu amashyi iminsi tumaze turayizi ariko isigaye ntayo tuzi iminsi umaze urayizi ariko isigaye ntayo tuzi ubu twe turi guhumeka hari abari muri morugi twebwe turi imbere y'imana hari abari rusororo bari gushingura aya mahirwe wiyapfusha ubusa banyakubahwa mu byubahiro byanyu nk'ikimenyetso cyo guca bugufi munyemerere mupfukame imana ifite amasabune Imana zikwambika neza nyakubahwa mushumba nyemerera uzusengera aba bantu biri mu nshingano z'umutambyi tugiye kurambura amaboko tubwira Imana ngo mana twinjize mu mugambi duhinduka icyarimwe gisha wakoraga bikanga karande yo kudakizwa neza yatumaga udakora wageraga mu kazi ukirukanwa utazi uko bigenze kubera gukizwa ukizwa nabi bitera umwaku mureke tubwire imana ngo turakwemereye umugambi wawe ube kuri twe muzatabaza imana batabare Jehova yari yararirimbye ngo nimugera mu mayira abiri muzapfukame mu yibase mana ishimwe twabonye imana yambika bambaye ubusa nabonye imana umuntu agaciro byo kumwambura agaciro bigihari nabonye imana itworosa ibidukabakaba bikabura icyo bifata mani ibahe umugisha mani gukuyeho umuruho wagendwagaho n'imyuka
nibi wari kuzagwa ku muhanda umurambo wawe bakawutora ku muhanda mani irambwiye ngo ntabwo gipfuye urwo rupfu mbonye marayika gukuramo imyenda mibi akwambika undi mwambaro imani kuri impanuka ikomeye imani kurinze impanuka imani kurinze kwicwa n'ibisazi ubuzima bwawe imani irongeye irabwubatse satani yari yarabusenye imani irambwiye ngo hari imigenzo y'abapagani bagukoreyeho ariko uwiteka gusiza amavuta ntabwo gipfuye nk'umupagani imani ikwemereye ubugingo mushumba senga imana ibaha umugisha senga imana za muri sengesho tera agrefosine ga igomba tansi turagushima mana yaburaho bw'aba bana bawe mana